aha ni mu karere ka Ruhango ni mu kagari ka Bunyogombe umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera mu mudugudu wa Busego maze aganira na bamwe mu bagabo bate muri aka gace aho bavuga ko ngo inkoni bahora bakwitwa n'abagore babo zigiye kuzabarembye n'abagore baradukubita rega baraduhinahina rwose bamwe muri aba bagabo bagana BTN TV bavuga ko ngo kenshi na kenshi hakunze kumvikana abagore bakunze guhohoterwa n'abagabo babo bakubita ariko abagabo batuye muri aka gace bo bavuga ko mu gace batuyemo usanga hari n'abagabo benshi bakunze guhohoterwa bakwitwa n'abagore babo bamwe muri aba bagabo baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo akunze gukwitwa inshuro nyinshi nyamara ariko ngo bakagira isoni zo kujya kurega ngo kugira ngo abagabo bagenzi babo batabaseka hari n'abavuga ko iyo bagerageje kurega mu nzego z'ibanze akenshi na kenshi ngo usanga inzego z'ubuyobozi zise ku mugabo ngo uzakorega umugore we avuga ko ngo yamukubise ibituma ngo benshi muri aba bagabo bakunze gukwitwa n'abagore babo nga kenshi na kenshi barekera kurega ubundi ngo bagahebera urwaje banagaragaza ko iyo bagerageje no kurega mu nzego z'ubuyobozi ngizi nzego z'ubuyobozi ngaho kugira ngo zibafashe akenshi na kenshi ngo zirabunga kandi abatuye muri aka gace bakavuga ko ngo kunga urugomo ubundi ngo mu nzego z'ibanze ngo nago bikwiye ngahubwo bagakwiye kujya bakurikiza amategeko wakoze icyaha akabihanirwa n'amategeko ngaho kugira ngo babongere mu nzego z'ibanze ehe nge wanje naramureze maze ba umuyobozi aransika nawe yaguseka yaratsotse ngo naramunani ngo ndahitamo ndaceceka ndagi nyine iyo bya yo wanze kwemera murarwana nkuko bakakurega ugatsindwa ugasaba n'imbabazi ntago umugabo ubunda ajarega rwose ntakwerekize umugabo twarega hehe nta mugabo urega none se ni ntangiye ndabaraye bankubise eh nyaze nje niba hane baraye bankubise namurega hehe ntago tugiraho turega twebwe umunyamakuru BTN TV mu bigaragara yabonaga aba bagabo nubwo bavuga ko ngo bakwitwa n'abagore babo nta bikomere bari bafite ariko aba bagabo bo bakavuga ko ngo bakubitwa kugeza naho ngo bazana zamfunira bifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwahosha amakimbirane akunze kugaragara mu ngo zitandukanye by'umwihariko ziri muri aka kagari ka Bunyogombe bitewe n'uko ngo usanga inzego z'ubuyobozi zizi ko ngo abagore aribo bahohoterwa gusa kandi ngo hari n'abagabo bakorerwa ihohoterwa n'abagore babo bakifuza ko nk'ubuyobozi bwakora ibishoboka byose maze bakajya batabara abaturage bafitanye amakimbirane hakiri kare kugira ngo bidateze ibibazo bya hato na hato ukuntu ingo zishwana nta utiri wo batongana ubundi ubwo twashwana noneho nyuma tukiyunga n'abayobozi bakaza bakatwumva hari inzego nyine ziba zikwiye kungaba ingo z'abashakanye ziba zituri hafi iyo umugabo musabanye imbabazi n'umugore murababarirana oya twe ntabwo turwana nyine ni ukwidefanda kugira ngo bumve ko abagabo barenganye nyine ubwo niko babifashe ubuyobozi buze bubunge bumva akababaro k'umugore ubundi asigaye muceceke badufungishije ibikuta by'inzu baradukosora kugeza kuri ubu umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru ku murongo wa telefone gusa ntago bigeze batwitaba mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye ariko niba aradusubiza mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru hirya no hino mu Rwanda hakunze kumvikana ko umubare munini w'abagore ari wakunze guhohoterwa n'abagabo babo mu buryo bwinshi butandukanye ariko hari n'abagabo ari kugaragaza yuko ari gukorerwa ihohoterwa n'abagore babo bashakanye kugeza naho ngo babakubita ariko abagabo nabo bakagira isoni zo kujya kurega abagore babo kugira ngo inzego zibanze ndetse n'abaturage ngo batabaseka kuko ngo bitumvikana ko wajya kurega umugore wawe ugaragaza ko yagukubise iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ruhango ndi mu kagari ka Bunyogombe ndi mu ntara ya Majyepfo yitwa Dushimimana Eric rero ibyo byabaye mu masaha ine z'ijoro nibwo twaje guhabwa amakuru ko uwo yaba yitabye Imana bishoboka ko yaba yishwe n'umuntu yari atwaye ubwo twahageze koko dusanga yapfuye ariko umuntu yari atwaye ntabwo byatugoye kubanza kumumenya tukurikiranye amakuru tuza kumumenya nibwo twafashe urugendo tujya kumureba
tugeze aho aliyakoreraga kuko ni umukozi wo mu rugo yari umushumba wo mu rugo dusanga kuko arahari aribwo arangije gukuramo imyenda ariko umubiri wose wuzuye amaraso ndetse no ku rutoki rwe hakomeretse yakomerekejwe n'icyuma yari afitereze ko we yagiye mbere akajya kumutangirira mu nzira aho bari baranyeca undi agafata amafaranga ibihumbi bitatu akayafata mu ntoki nk'ugiye gutega umumotari hari abantu bari bari kwigendera bari kure bumva umuntu atabaje bahita bajyayo mu buryo bwo gutabara bageze basanga uwo Jackson ari nawe afashe ari gusunika moto mu gihe cyo yumvise abantu baje ahita yiruka nuko twebwe twakurikiranye amakuru tukamenya umuntu wigeze ahaguruka ava muri aho ku ngoro ni mu murenge wa Gashonga n'isaha yahaviriye nibyo byadufashije kugira ngo tumubone oke abakekwaho icyaha uko ari babiri barijwe ribu station ya Nyakarenzo ikorera mu murenge wa Gashonga naho umurambo ririya tsinda ryihariye rya ribu rishinzwe gukurikirana ibimenyetso bya gihanga byitabazwa mu butabera ryahageze rikoridaryo umurambo uri ku bitaro bya Mibirizi. Amazina ni uwitwa Mutabazi Gaspe w'imyaka 74 yari wo mu mudugudu wa Musagara Kagari ka Gako umurenge wa Kagame. Amakuru mfite ni uko bamusanze yimanitse kandi bigaragara ko n'ubuzima bushobora kuba bwari bwamaze kurangira. Amakuru yari ari Kibogora. Kwiyahura birashoboka ko bishobora guterwa n'ibibazo bitandukanye ariko icyo twakangurira abaturage ni ukumenya uburyo bwo kujera ibibazo bishobora kuba byatera umuntu kwiyahura kugira ngo ibibazo bitaba nabyo bibatera ibibazo bishobora no gutuma babura ubuzima ahubwo hakajya habaho niba ari n'amakimbirane hakajya habaho uburyo bwiza bwo kuyakemura cyangwa se kuyahosha birashoboka na uyu ntago turamenya icyatumye yiyahura cyangwa se nta nubwo baramenyesha mu buryo buri scientifique niba koko yiyahuye kuko nubwo bamusanze amanitse ntawabibyo byose biri buze kugaragazwa na muganga abaturage bari kuvuga ko basanze yiyahuye buriya icyanyuma kirava muri raporo ya muganga uri bumenye niba yiyahuye cyangwa se hari ikindi cyamwishe ariko wenda ukurikije amakuru y'abaturage bakunze kuba bavuga igihe babonye umuntu wiyahuye niba bibaje kugaragaza ko yiyahuye usanga kenshi bavuga ko haba hari nk'amakimbirane cyangwa ari ibibazo yari asanzwe afite ariyo mpamvu mvuga nti icya mbere ni ukujya abantu bamenya kujera cyangwa se gucunga neza amakimbirane bafite n'ibibazo bafite imicungire yabyo n'uburyo babikumira no kubihosha bikaba ari ibintu bitatu ari uburyo butaganisha ku kuba bakwiyambura ubuzima. Twebwe twatangiye aka gasoko turi abantu bavuye mu muhanda. Ni mu nkuru duherutse kubagezaho aho abaturage biganje mw'abagore bacururizaga ku mihanda bavugaga ko bari bubakiwe agasoko gaciriritse bacururizaga mw'ibirayi imboga ndetse n'imbuto nyuma ngo haza kuvuka amakimbirane maze bamwe muri bagenzi babo bari bamaze kubona mikoro baza kwiyomora ku bandi bashinga koperative ndetse bava no muri ako gasoko bajya gucururiza ahandi ku buryo ngo basigaye birukanwaga ku ngufu bahatirwa kujya muri koperative kandi nta bushobozi barabona bwo kwishyura imigabane shingiro yasabwaga dore ko ngo buri wese yagombaga gutanga umugabane shingiro w'amafaranga 100,000. Twatunguwe no kumva ngo baragiye ngo nka koperative none nawe turavuga duti se none abatari muri koperative ntabwo bagomba kuza ese kwinjira muri koperative nk'umuntu utayirimo azajya atanga angahe baravuga ngo ni 100,000 ubwo rero turavuga duti 100,000 ntitwabibona turisigarira gute nicyo bagenzi banjye bakomeje bavuga ubu turi kwisuganya turi kwiyubaka n'umugabo no kujya muri koperative twaranabuze twababwiza ukuri kandi icyo duharanira ni iterambere ryacu n'iterambere ry'igihugu. Aba baturage bavugaga ko uko kwirukanwa muri ako gasoko hari bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bari babyihisha inyuma aha aba baturage basabaga ko mu gihe batarabona ubushobozi bwo kubona iyo migabane shingiro y'100,000 basabwaga kugira ngo binjire muri ya koperative yashinzwe na bagenzi babo bari bamaze kubona ubushobozi. Aba baturage basabaga ko bakomeza gukorera muri ako gasoko kajyanye n'ubushobozi bwabo hanyuma bakazagenda bisuganya buhoro buhoro nabo bakareba ko bazibumbira muri koperative ihwanye n'ubushobozi bwabo.
tubona ko wenda hari abayobozi bamwe muri bo baba bari mu iyo koperative bakaba bashaka kutujyana kugira ngo bongere inyungu zabo. Urugero ntanga ni nk'umukuru uhagarariye centre ahangaha PSF wa centre hano ku ngagi ari mu iyo koperative yitwa Rukundo. N'umugore uwo njyanama nawe akorana nabo muri iyo koperative. Ubwo rero twe twavuga duti bashobora kuba bari kwitwaza ibyo bari byo kugira ngo twebwe batujyane ku ngufu. Twasaba nk'ubuvugizi noneho bakareba ukuntu batugenza bakadufasha tukaguma tukibumbira hano ngaha kugira natwe wenda mu minsi iri imbere tuzagere kunarwe ku rugo rwego bariho. Twebwe uko turi kumva byagenda turi kumva batureka tugakorera hano iyo koperative hano muri murenge ntago habwagamo koperative natwe turakora koperative tunasori ifuzo cyacu twe baturekiranga bakareka kutubongamira natwe turishyira hamwe mu minsi mike koperative natwe tuzaba twayigeze. Ubwo twakoraga iyi nkuru umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve Bwanakweri Musa mu butumwa bugufi yari yaduhaye yari yavuze ko arimo gukurikirana iki kibazo ngakaba yari arimo kureba uko yakorana inama n'abacuruzi basigaye muri ako gasoko aho yari yatwijeje ko azatubwira umwanzuro yafashe kuri iki kibazo. Kuri ubu uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyuve akaba yadutangarije ko iki kibazo yagikemuye muri ubu buryo. Nakoreye inama ko nyine ukeneye kujya muri koperative yajyamo ariko wifuza kuguma hariya nawe ahaguma twarakeneranije rwose kuko buri wese aba yazindutse aje guhaha urumva ko mu gukorera mu bwisanzure rwose twaramyanzuye ntushobora kubakura hariya. Amakuru twamenye twahawe na bamwe muri abo baturage basabwaga kuva muri aka gasoko bacururizagamo ni uko ngo kugeza ubu barimo gucuruza nta nkomyi babikesha uruvugizi bakorewe. Gaston Nirembere, BTN TV.